ntusarare ndahari nk'imanzi kandi ndahari nk'imfura. Nanjye nahoze njya kureba muri uriya muryango nabajije amakuru neza, nza gusanga Bonavatire ni umutaramyi w'umuhanga. Yarebye ati ntabwo naza kugira urubanza ngira aha ngaha kandi hari urundi, aza kunyura hahandi mu marembo arahabona, maze afata inzoga y'ikiru aragenda ayishyira muri ka bugondo hariya. Arangije aza kwenderaho abona umwanya wo kuza, ariko yari yamaze kumara urubanza. Ubwo rero uyu mwanya wabo wabanyirasenge bagize gutya, maze bakarera abari bacu, murabizi ko bagira banyirasenge bakagira banyirarume, baza kubyemera yuko twamwemerera agasaba maze akaza kuboneraho. Erega gusaba yasabye, ahubwo nagira nari gutumye ngo ndebere ko nta kosa ririmo, nta kosa twamushinje kugira ngo tumuhe umugeni. Nkurikije rero uko ndimo mbarora kandi nahoze nkubwira ko nabanyuzemo, ndabona bakeye uruhanga n'uruhehemure, igisigaye ni ukubaha amashyi ubundi mukabaha ibindi. Umva muhungu wanjye, karame dawangabiye mbariza aba babyeyi b'inyuma, uriya nibo bareba kure, ushobora kubureba igihushuka undebere yuko aba babyeyi hari, uriya nibo bagenda mu ngendo nyinshi. Yego, bandebere ubahe mikoro wabaze niba waravantire twamuha umugeni rwose. Irya mukuru burya riba ari ngombwa mu mwanya nk'uyu. Mubyeyi, ndagira ngo nk'uko bari babyifuje, dawe yaragize ati nka banyirasenge mujya musiga abari bacu maze bakaba ab'uburenzi budahika, uze kumfasha maze murebe muri uriya muryango niba nta kidego kandi ukaba utagira icyaha, muze kubemerera. Akira uturorere. Yewe ayo mashyi ntabwo iriya makajyabantu bwa mbere ugera aha ngaha rumva na banyirasenge barabyemeje. Ibindi byo nawe uri umunyarwanda, hasigaye nawe uri ibwiriza. Urakoze cyane. Reka ubu twagendanye baguhe amashyi n'impundu, turi kumwe n'ababyeyi kandi tubagabanye. Nanjye nzana inzoga yo gushimira, kuko imfura buri gihe iyo ishimira itanga inzoga. Harimo n'umurundi wayiririmbye Christophe Matata ngo tujye dutanga inzoga. Ni inzoga yo gushimira. Ariko se uru rutoki rwanyu akuriyoza mubumba ntimwararuhinduye? Ni urutoki ntimugihinga amasaka? Dufite inyingo ikomeye. Dufite inyingo ikomeye, dushyiramo amasaka akagera n'igihe cyo kuyayungurura kugira ngo amajwi atazakarara. Ijwi rihore riromboye kandi urumva ko tuvuga neza ijwi ryiza, kubera yuko inzoga iba yumburuye. Nuko murakoze cyane. Murakoze. Ndarora wagira ngo ni akamara amasenge buriya, aho si yabanyirasenge di? Ndabona nkabona yenze muri kamara amasenge buriya. Nzi kwitegereza rwose iby'inzoga njya mbimenya. Abasigaye rero ndi umunyarwanda wa mugani nk'uko ubivuze, ntabwo twaje tutikwije. Iyo mpamvu agira ngo nkubwire nk'abatunzi yuko tugomba kugubwira, hanyuma tugezeho inkwano za mbere ngo
kugira hino tugezeho igicu cyo kizajya kizidahirira harya muhira hehe bano bade nkazacu eh ubu ngubu tuzigiye dufite iranshi yacu eh bashyizemo n'ibumbiro bya kijyambere niyo mpamvu ubona twabagejejeho igicu niyi cyuba kigendanwa ubu cyo bibanyise ko bigenze niyo mpamvu buryo intore burya zigenda ari isibo burya nta ntore igenda yonyine urabona ko ararebye abona hari ibitari kugenda nk'uko byakakwiye akarere n'umuco wako akarere ni kamwe aho bibutse yuko kohereza cyose icyo gera inka kugira ngo inkazi nk'uko bisigaye bimeze ubu ngubu ngirwa